imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byandikirwa muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba, byandikirwa by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu benshi bari kugaruka kuri Mr. Africa cyangwa se umusore mwiza, amarushanwa y'umusore mwiza muri Afurika. Kugira ngo muri uyu mwaka igihugu cy'u Rwanda cyagize amahirwe kugira ngo cyitabire aya marushanwa yitwa Mr. Africa International. Kugira ngo ni ikamba riheruka hano mu gihugu cy'u Rwanda 2017. 2017 nibwo iri kamba riheruka hano mu gihugu cy'u Rwanda rizanwe n'uwitwa Ntabanganyimana Jean de Dieu. Muramuzi Jay Rwanda muramuzi, ngira ngo wagiye unamubona kuri iyo screen. Jay Rwanda umusore mwiza, n'umusore abantu benshi bavuga bati ni mwiza kabisa. Iyo umurebye ubona nyine ari umusore afite igihagararo, ubona ari umusore mwiza. Ngira ngo 2016 nibwo Turahirwa Moses nanone yabaye igisonga cya mbere muri Mr. Africa. Ngira ngo mu mwaka wanakurikiyeho Moses Turahirwa yahawe kuba donc yagiye mu bajaji mu kanama nkemurampaka muri Mr. Africa. Abantu benshi ibintu bishimiye bavuga bati burya n'u Rwanda kuba ruparticipatinga muri aya marushanwa y'ubwiza ariko ku bahungu, bati ni ibintu byiza cyane, kandi igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kizwiho kugira abasore beza, abakobwa bafite ubwiza, bafite amasura meza. Donc wumve mw'abantu mwe, birarenze igihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri ku bwiza. Ngira ngo murabizi ko ni igihugu cyahize amahanga. Muri uyu mwaka rero, nyuma y'uko hamaze igihe, ubwo ni imyaka almost imyaka igera muri 7 irashize u Rwanda mu by'ukuri rudafatiriza ku gikombe. Umva ikamba reka nta kuba igisonga cya mbere, nta kuba igisonga cya kabiri, nyine Mr. Africa u Rwanda byari byaranze. Ubu ngubu rero umusore uriho urareba kuri iyo screen yawe, ngira ngo abamuzi baramuzi, yitwa Joe Romantic, amazina yitwa Iradukunda Joseph. Nubwo nabonye abantu ku mbuga nkoranyambaga bari kumuca intege, ariko mw'abantu mwe burya niba umuntu aserukiye igihugu agahagararira igihugu, agakwiye kumujya inyuma kubera ko nyine ni igihugu abahagarariye. Mukaba proud, mukamushyigikira, niba ari amalike kuri page yiwe, donc ya wenda yirushanwa wenda rya kuri Instagram, niba bisaba amalike kugira ngo ifoto ilikingwe inshuro nyinshi, abantu bakajyaho bakamushyigikira. Ni nabyo bintu yasabye, asaba amaboko avuga ngo abanyarwanda mpagarariye igihugu cy'u Rwanda mu bwiza, mu by'ukuri icyo mbasaba no kunshyigikira. Uyu musore witwa Iradukunda Joseph Joe Romantic yatangaje ko afite icyizere cyo gutwara ikamba rya Mr. Africa International nyuma y'imyaka 9 u Rwanda n'irindwi rudakoraho cyangwa se rudakozaho imitwe y'intoki. Yabigarutseho ubwo yagiraga ikiganiro na kimwe mu bitangazamakuru bikorera hano mu gihugu cy'u Rwanda kuri uyu wa kane ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 10 2024, aho yavuze ko kubasha kwitabira irushanwa byamusabye imbaraga n'umuhate kugira ngo bamuhitemo mu basore bazaryitabira. Uyu musore yavuze ko rwari urugendo rurerure kuko yabanje guhatana mu cyiciro cya pre-selection, yatanze imyirondoro, amafoto yasabwaga kwiyerekana atambuka nk'umunyamideli, kandi byose byabaye hifashishijwe ikoranabuhanga. Yavuze ko muri kiriya cyiciro yabashije gutsinda ndetse yemezwa nk'umusore uhagarariye u Rwanda muri Mr. Africa International. Avuga ko bahise binjira mu cyiciro cy'itora ryo kuri interinete, ari naryo rizasigamenyekanye umusore uzajya mu cyiciro cya nyuma. Ati bagendera kuri CV yawe, bakagendera kukumenya uwo uri we, ukugaragara, bakagendera kumenya ufite ubushobozi kuko kujya muri kiriya gihugu n'amafaranga, kandi ugomba kuba witeguye. Uyu musore Iradukunda Joe yavuze ko afite ubumenyi n'ubunambe mu kumurika imideli
kuko yigaragaje mu birori byo kumurika imideli birimo nka Kigali Fashion Week muri Mercedes-Benz Fashion Week Paris Fashion Week kandi aho hose ati bambitaga mu mbere yavuze ko muri iki gihe icyo ashyize imbere n'ugukora ibishoboka byose bikazatuma yegukana ikamba ati twese icyo dushyize imbere ni ikamba kandi ikamba rigomba kuboneka Iradukunda yavuze ko yasohotse ku rutonde rw'abasore bahataniye ikamba rya Mr Africa International mu gihe yari mu Bufaransa ariko muri iki gihe yamaze kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda kandi yasobanuye ko yafashe amafoto menshi amugaragaza nk'umusore w'ibituza witeguye guhangana n'abagenzi be akomeza ati ikintu cyose ngiyemo ati njyamo nzi ibyo ngiye gukora abwo ndi umwana muri ibi bintu byo kumurika imideli kuko bimazemo igihe kora ibintu byanjye ubundi ibikorwa bikivugira kuko ibyo ni ibintu nzi byantwara igihe cyo kubyitegura navuga ko njyewe niteguye uyu musore yasabye abanyarwanda kumushyigikira mu irushanwa aho kumuca intege kuko hagarariye igihugu yungamo ati ibi ntabwo ari ibintu bikwituraho ahubwo ni ibintu ukorera kugira ngo ubigereho cyo nasaba abanyarwanda ni umwanya wo kunshyigikira bakanda like batanga ibitekerezo comments kuri page yanjye ni yirushanwa kuko ijwi rya buri umwe rifite agaciro kanini cyo twese duharanira no guhesha igihugu cyacu ishema irushanwa rya Mr Africa International rizabera muri Sierra Leone kuva ku itariki ya 12 kugeza ku itariki ya 14 Ukuboza muri uyu mwaka wa 2024 kandi rihatanyemo abasore barimo uwo muri Gambia Mauritania, Uganda, Zimbabwe, Comoros, Nigeria, Cameroon ndetse na handi. Ni ku nshuro ya 12 rushanwa rigiye kuba mu bihe bitandukanye yaberaga muri Nigeria ariko kuri iyi nshuro rizabera muri Sierra Leone aho rihatanyemo abasore 19. Ubuse umusore wacu murabona hari icyabaye murabona atafite igihagararo murabona atazabatsinda. Mureke tumujye inyuma tumushyigikire umusore mwiza ufite igihagararo ngira ngo muri wo murabireba kuri izo screen ngira ngo none se ubwo akakoze Nigeria kuko bifite abasore ku buryo uyu musore wacu atazatsinda useza za Zimbabwe koko za Uganda ubu koko nokagira imana mwe reka uyu musore mu byukuri tumujye inyuma abantu bareke ibintu bari kuvuga ku mbuga nkoranyambaga bati si u Rwanda kuko rwabuze abasore bafite amasura ngo meza sinzi ukuntu abantu bareba abantu beza rero ukuntu biba bimeze akareba umuntu ngo ni mwiza ngo aramyoroye ngo afite nga gasura keza ngo ni umusore mwiza ariko ubwo si nk'abakobwa hari babireba ra ngo si nk'abakobwa babireba hari nabonye donka abantu mu byukuri uyu musore bari kumuca intege ni nabyo yisabiye avuga ati mu byukuri abantu nibareke ko donko kusha intege ahubwo banjye inyuma bajye ku mbuga nkoranyambaga zanjye ba liking amafoto yanjye bajye ku mbuga nkoranyambaga za Mr Africa International bakore like ku mafoto yanjye kuko ayo ni amajwi baba baperereza so niyo nkuru nari naguteguriye donc abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga uyu musore bavuga bati mu by'ukuri tukuri inyuma musore wacu tuzagushyigikira donc wumve ibitekerezo ni byinshi cyane so rije ndabakunda nitwa Shadure ka dukomeze tubane muzindi nkuru.